isomo ryo kwigisha Igiswahili. Ntabwo birara. Igiswahili se wari bwakimenye? Sinakubwiye ko akenshi tuzajya dukoresha amagestes y'Ibiswahili? Dore ba Maître Inzovu na bariya bayaka nta Giswahili bazi. Rero tugomba kugenda twari dufite ibanga ryacu tubarusha, tukabakuramo, tukabazimya, tukabicaza, tukabazimya. Byenyewe byenyewe. Yenyewe ngo ngiye gukomeza nkwigisha Igiswahili rero, sibyo? Mimi ninaitwa, nge nitwa. Mimi na witwa. Nge nitwa. Njyewe nitwa. Mimi ninaitwa Kidasamura. Mimi na witwa Kidasamura. Mimi ninaitwa Kidasamura. Mimi na witwa Kidasamura. Aha, bisobanuye ngo ngewe banyita Kidasamura, ngewe nitwa Kidasamura. Njyewe banyita Kidasamura. Wewe Samusundi unaitwa Samusundi. Na witwa njyewe Samusundi. Unaitwa. Na witwa Samusundi. Siha, utwo ni utuzina twawe nyine uba ushaka kunyuzamo. Na witwa njyewe Samusundi. Aha. Twagiye ku kindi. Wenda mu rugo murateka iki? Uyu munsi dushobora guteka umushogoro. Mushogoro mu Giswahili ko nawuzira? Mushodorasi. Mushodorasi. Mu Giswahili? Nyibutsa mani, uzi ko ntawuzi mani, ako kantu ntakize. Mu Giswahili ntabwo nakize tu. Umushogoro mu Giswahili bayita mushodorake. Mushodorake. Mushodorake batiya gukatagura mushyira mu cyunguto. Unaenda kukaranga mushogorate. Ayo maneno si sawa kabisa. Aha, twagiye. Samusundi rero, dore turi mu kiganiro live n'abanyamakuru batandukanye, nanjye Kidasamura TV, Kidasamura Movie. So turi kumwe, nagusuye muri rusange, twishimye, twasabana. Nimba ufite icyaka wakaba winywera ku kantu, nta kibazo. Mu gihe tutarakomeza ikiganiro wakabaye winywera, nta kibazo rwose. Rero wowe na Maître Nzovu mufite icyo muhuriyeho. Impamvu nkubwiye ngo unywe akantu se urakizi? Bakunda agacupa. Mpamvu gahoza ibihaha cyane. Wowe na Maître Nzovu na biriya bayaka mwese sha mukunda ibintu bimwe kabisa. Ibintu by'agacupa ni ibintu byanyu. Kubera iki mukunda inzoga? Ariko Kandi rero- inzoga zirica. Ese nta tabu ujya unywa? Nta tabu ujya unywa? Oya, njye sinjya nywa itabi mu buzima. Sinanarinywa itabi kuko biriya n'imyotsi nta kamaro bigira. Nta kamaro bigira. Reka da, itabi rihoma mu bifu, rihoma ibihaha, bikahoma ahantu hose. Itabi ntabwo nta kigenda. Ririca. Itabi ririca. Ryica rite rero kandi barinywa? Ritera kanseri mu bihaha. Abarinywa se tuvuge ko bose barwaye kanseri? Ni uko baba bariye neza, none ya mitsi ni ikajyaho ihita imanuka mu nda, bagahita bayivanamo. Ni ukuvuga ngo barya ibintu biyikuramo? Urabeshya. Batarese ibintu biyikuramo, si ibyo nyine bigafata ku mikandara y'inda. Bigatera? Bigatera kanseri. Ibyo bintu ntabwo njye nari mbizi. Inzoga rero wagenda no kuri tubare tukayinyana nta kibazo. Nta kibazo. Nta kibazo. Ntarebe rwose. Samusundi rero turi kumwe mu bindi biganiro bikurikirana. So sezera Abanyarwanda, ugire ikintu babwira muri rusange, ubundi dusoza ikiganiro. Abanyarwanda bakurikiye ino channel ya Kidasamura, ubu twagarutse ubutatsi kabisa. Mukurikirane kuri Sava Karibi, murebe k'ejo ku wa nyuma cyangwa ku cyumweru nzaba ndi uwo mu murwa wa Kigali. Noneho nzasanga noneho bye mwanyiteguye, nanjye nzaza nabiteguye kugira ngo dukore amasavu Karayibe kuri channel ya Kidasamura. Ewana wowe Nzovu rwose, wowe se umva, wowe Yakamwana, wowe Kanyombya, numva ndaje mube munyitegura muri iyi minsi mike. Ndaje mbaze nitegure imyenda nyishyire hariya ku muntu ku gikapu cyanjye. Ku wa gatatu, ku cyumweru ku wa nyuma ndaba ndi spécial aho ngaho. Nomero yanjye mwashaka. Ndayibaha kuri screen, nta kibazo. Nimero ndaza kuyandika kuri screen, uwagushaka, uwaguhamagara, ndaza kuyishyira kuri screen hano. Ni na uploadinga video ndayishyira kuri screen, umuntu ugushaka yaguhamagara uwo ari we wese. Nimero ndaza kuyishyira kuri screen, si ya yindi? Ni ya yindi. Ndaza kuyishyira kuri screen rwose, umuntu uzajya ugushaka azajya akubona. Kabisa. Ibiganiro bitandukanye, muhawe ikaze rero. Samusundi, ugire umunsi mwiza kandi tuzasubira naho ubutaha. Kabisa, murakoze, good night. Good. Good night. Good night, good night, good night.